Bakunzi ba channel yacu umurabyo TV twongeye kubasuhuza cyane turabakunda kandi turabishimiye tuhungiye kugaruka rero muri bya biganiro byacu tumaze iminsi nyine turi kubasesengurira ariko mbere yuko nyine tubibagezaho tujya ngo tubanze dusuhuze umunyarwanda aho haherereye hose mu mpande enye z'isi cyane cyane abari muri diaspora nyarwanda kuko mudukunda cyane muduhoza ku mutima kandi inkunga yanyu muhora mwitugaragariza bikatunezeza cyane turongera ariko binginga tubasaba cyane ngo mudukorere like mudukorere share mudukorere subscribe kugira ngo ibiganiro byacu nyine bikomeze kujya bibageraho muri aba mbere kandi bigere kuri benshi bashoboka uyu munsi rero turi tariki 15 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka wa 2021 ni itariki idamange Yvonne Iryamugwiza yagombaga kwitaba urukiko rukuru urugereko rwihariye rukorera I Nyanza mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Huye Urubanza rero rwaruteguye nyine gutangira saa 2:30 nkuko bisanzwe ariko ntabwo idamange Yvonne Iryamugwiza yagaragaye mu rukiko nkuko rero twari twabyiteguye nyine twazindutse cyane tuzinduka twerekereza I Nyanza na mu ntara y'Amajyepfo guturuka I Kigali ugerayo hari birometero byinshi kuko twabyutse ku isaha 11 hari birometero bigera hafi mu ijana twahageze dusanga nyine abanyamakuru benshi bahageze baruzuye sare bategereje ko iburanisha ritangira tuhageze twicaye mu gutegereza ko iburanisha ritangira batunganyaga ibyuma bagira ngo barebe ikibazo cyane tuhaka ko biza kugenda neza kuko byari biteganyijwe ko agomba kuburanira kuri Zoom Yvonne Iryamugwiza idamange ubushize bwo yagaragaraga mu rukiko ari kumwe n'abunganizi be yitaba urukiko ku nshuro ya mbere kugira ngo aburane imizi y'urubanza yari yasabye ko yaburanira I Kigali kandi akaburanira mu ruhame kugira ngo umuryango we abatangabuhamya afite cyane ko hari n'I Kigali ndetse n'abandi bantu bose babyifuza baze gukurikirana urubanza rwe ibyo rero yarabisabye avuga ko kujya kuburanira I Nyanza ari kure ko ayo matiki yose ataboneka kandi umuryango we n'abana be bagomba kuza gukurikira urubanza abana yumva ko we kuri we byabimubangamiye asaba ko urubanza rwa I Kigali kandi yongera gusaba cyane ko kuburana hifashishijwe ikoranabuhanga nabyo bibangamye cyane ko bimaze n'imisi bigaragara ko bidatanga umusaruro nyawo nubwo abunganira abunganizi baratanze imyanzuro y'urubanza mbere barayishyikirije ubushinjacyaha ndetse baba baranayishyikirije n'abacamanza bayifite bayisoma imbere yabo ariko bajya gukurikira urubanza bigaragara ko ikoranabuhanga usanga ritameze neza cyane kuri gereza amageragere aho baba bari muri gereza muri sare ntabwo ikoranabuhanga nitwaka ntabwo biri kwemera neza ibyo bavuga ababuranyi n'abunganizi usanga bitumvikana ugasanga rero abaje gukurikira urubanza batumvise urubanza nyirizina kandi aricyo kiba cyabazinduye ibyo rero nabyo Yvonne Iryamugwiza idamange yarabyamaganye avuga ko atari byo bigomba gukosoka cyane ko hari bamwe bemererwa kujyana nyine mu nkiko kujyanwa mu nkiko bakaburana imbona nkubone hakaba n'abandi batemererwa ibyo rero nibyo yarwanyije ashaka ko nawe aburana imbona nkubone arebana n'abacamanza ndetse n'abatangabuhamya bakaba batangabuhamya be bakahagera bitabagoye nta mpamvu yo kujya kuburanira I Nyanza kuko anafungiye muri gereza nyine amageragere asaba ko nyine umuryango we nawe wabuhari ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange bakaza gukurikira ababyifuza bakajya gukurikira urubanza rwe ibyo rero byagiye gusuzumwa n'urukiko urukiko rwanzura ko agomba kuburana hifashishijwe ikoranabuhanga kubera ibihe turimo byo kurinda icyorezo cya COVID-19 dore ko n'isi yose nyine gushishikarizwa gukoresha ubwo buryo ariko ugasanga network nyine yo mu Rwanda ni ukuvuga ngo urya koranabuhanga ntabwo rirafata intera hejuru ku buryo ibyo bintu byakoreshwa bikanyura umuburanyi ndetse n'abaje gukurikira urubanza niko byagenze rero twahageze mu rukiko saa 2 twatwiciye muri sare turategereza abacamanza bararaza batangira gutegura sare yo kuburaniramo babategura nyine ibijyanye n'ikoranabuhanga kugira ngo baze kubasha kumvikana neza n'abari kuri gereza ubwo bakomeje kuvugana n'abacungagereza bari kuri gereza amageragere bababaza aho imyiteguro igeze bavuga ko abavuka bahageze bari muri greffe bataraje kwicara muri sare y'iburanisha ariko ko idamange we atigeze asohoka muri gereza nibwo umucamanza afashe umwanzuro wo kubwira umucungagereza ngo yinjire muri gereza amuhe Yvonne Iryamugwiza Iryamugwiza bavugane kuri telefone bagiye rero bajya kumureba muri gereza mw'imbere
ibagezemo yarakina ryamye baramubyutsa umucamanza yasize telefone yari meze nkaho iri muri ho parallel kuko abari muri sare yiburanisha ubwo n'abanyamakuru nibo bari buzuye sare bari benshi bari bageze kuri 20 bari baturutse Kigali abenshi bari baturutse Kigali abaturutse ku maradiyo mpuzamahanga ariko akorera hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse n'indi bitangazamakuru bigiye bikomakomeye n'abakorera amacano YouTube akomeye hano mu Rwanda benshi bari bahari bari bahageze kare kandi abenshi bahageze bari mu binyabiziga byabo uko buryo bwo kuhagera bwari bugoye n'ahantu kure ubwo rero iyo telefone yavugaga bose bumva bavugisha Yvonne Damange rya Mugwiza bamusaba ko yakwitabira urubanza babwira ko nta gahunda afite kwitabira urubanza kuko ibyasabye urukiko rutigeze rubyubahiriza bamusaba ko basiyaso kwemera agasohoka muri gereza akajya muri greffe akajya kuvugana n'abavoka noneho ibyashaka bakabivugana n'abavoka bakanabyandikira urukiko bakabishyira muri systeme noneho urukiko rukabibona rukabishingiraho rusubika urubanza Yvonne rero Damange rya Mugwiza ntabwo yaboroheye ni impaka zakomeje kuri telefone zimara hafi iminota 30 bamwinginga cyane bamusaba ko yasohoka muri gereza akajya kuvugana n'abamwunganira kugira ngo bafatire hamwe umwanzuro Yvonne yakomeje kwananiza arababwira ati rero noneho ngewe nta rubanza nari niteguye uyu munsi nabo bavuka mu mbira mvugana nabo nta gahunda mfitanye nabo kuko sinigeze mbatumaho mbakeneye mbatumaho nari narababwiye abavuka banjye ko nge ntazaburana ayo makuru yari yanasohotse hanze kubagendana n'umuryango wa Damange benshi bari babizi ko Damange atazajya kuburana atazitabira iburana ry'uyu munsi iburanisha ry'umunsi atazaryitabira ndetse n'abandi bavugana n'abavoka be nabo bari bafite ayo makuru agenda asirikira cyane ko Yvonne atazagaragara mu rukiko avuga ko nta gahunda rero yarafitanye n'abunganizi be ko we rwose yakiryamye anambaye pinjama kubwo niba bamukeneye kuko we ntabwo yarakeneye abavoka bavuga ko atabakeneye ko iyo bakeneye batumaho bakaza niba aribyo batubara kubitegura ariko uyu munsi ntabwo yarigeze batumaho ngo nta nicyo yumvaga yifuza kujya kuvugana nabo ubwo rero bakomeje kumuhendahenda baramuhendahenda umucamanza amuhendahendera kuri telefone twabyumvaga twiciye muri sare y'iburanisha Damange ababwira ko agiye kujya muri dushe ubwo bari bumurindire akitegura kugeza ubwo aza gusohoka muri gereza nyine akajya kuvugana n'abamwunganira ubwo izo mpaka zirangiye kuri telefone zatwaye iminota 30 ubwo byageze hafi saa yine izo mpaka zirangiye umucamanza abacamanza babaye nk'abava muri sare bose baragenda bajya mu biro byabo natwe abanyamakuru dusigara nyine tuganira duseka twumiwe kuko twabonaga ari ibintu bidasanzwe bitubayeho twabukeye tuzi ko tuje kumva urubanza rw'umudamu wamenyekanye cyane abaye icyamamare wamenyekanye mu gihe gito twatunyotewe cyane no kubona ayo makuru ko twari tuyakeneye ubwo twabonaga sare igomba kwicaramo ababuranyi n'ababunganira kuri gereza ya Mageragere iriho ubusa yagaragaragaho intebe zonyine ziteguye ariko n'umwanya w'aho abashinja cyangwa bagomba kwicara wagaragaraga ariko nabo ntabari bahari ni ibintu rero wabonaga ko ahari byari bizwi na bake wabonaga iyo sare imwe ubusa noneho dukomeza nyine gufata amafoto dufotora kuri screen dufotora iyo sare nyine iri kuri gereza ya Mageragere itegura ababuranyi n'ababunganira itagira abantu iriho intebe gusa abacamanza barigendera bajya mu biro byabo baradusiga dusigara dutyo bigera saa yine tutaramenya umwanzuro saa yine hari inzi iminota mike tubona umucamanza araje aratubwira ati rero navuganye na Damange mwumva telefone mwayumvaga mwese uko yambwiraga mwabyumvise noneho rero atubwiye ko agiye koga adusezeranyije ko namara koga agiye kuvugana n'abavoka be atubwo naza muraza kwa mureba hariya kuri screen ati kuba atabisobanukiwe atari ko kuko hari nk'abaturutse kure baje nta kintu bafashe ati mushobora kuba mugiye gushaka icyo mufata natwe tugategereza Damange kugeza igihe aza kuduhera igisubizo turatumureba kuri screen hariya hanyuma tukaza kumenya umwanzuro dufata ubwo twakomeje gutyo dukora ibyo tugomba gukora bitubangukiye muri ako kanya turategereza nyuma y'iminota itarambiranye cyane twagiye kubona tubona umucamanza none harinjiye kuri screen nta Damange tugeze tuhabona byerekana ko atigeze asohoka muri gereza twabonye umucamanza aza rero asubika urubanza avuga ko urubanza rusubitswe ruzasubukurwa ku itariki 22 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'2021 ariwo uyu mwaka turimo
Icyo rero twabibutsa nuko idamanje Yvonne rya Mugwiza yatawe muri yombi ku itariki 15 z'ukwezi kwa kabiri muri uyu mwaka. Abacamanza rero b'urugereko rw'urukiko rukuru ruri Nyanza nibo bafashe umwanzuro wo gusubika urubanza rwa idamanje rya Mugwiza Yvonne ukurikiranyweho ibyaha birimo guteza imvururu cyangwa imidugararo muri rubanda. Nyuma yuko avuze ko agiye koga nyine no kwitegura ko yitabye inteko iburanisha ariko ikamutegereza nyine ikamubura abanyamakuru benshi nyine bari biteguye kumva uburyo aza kwiregura ku byaha yarakurikiranyweho harimo nyine icyaha cyo guteza imvururu muri rubanda n'imidugararo hanyuma hakaza n'ikindi cyaha bamuregaga kivuga ko atanga amakuru y'ibihuha yabikoraga yifashishije channel YouTube yari yarafunguye ubwo ni kuvuga ngo ni ikoranabuhanga nyine bakavuga yuko yakwirakwizaga amakuru y'ibihuha yifashishije ikoranabuhanga ikindi cyaha yaregwaga ni ugupfobya jenoside aho yavugaga ko imibiri y'ababo ikoreshwa nk'ubucuruzi ku rwibutso rwa Gisozi ubwo rero kuri itariki niho yarategerejwe kugira ngo aze kwisobanura kuri ibyo byaha kuri itariki ya 15 nyine Kamena ariko ntabwo yigeze yitaba inteko iburanisha ubwo rero abacamanza bari batangiye nabo babaza abunganizi ba idamanje niba baraje kwemeranywa kuburana ku ikoranabuhanga cyangwa se kuzanwa mu cyuma cy'iburanisha aho niho abacamanza umwavuka yavuze ko umukiriya we bari bemeranyije ko bazakoresha ikoranabuhanga nubwo nyine igihe mu iburanisha riheruka yari yagaragaje ko yifuza nyine kuza imbere y'inteko iburanisha yarabigaragaje ariko bari bamaze kubyemeranywa n'abavuka be ko bazakoresha azaburana hifashishijwe ikoranabuhanga ubwo yarahirutse rero imbere y'urukiko n'ubundi ku itariki 12 z'ukwezi kwa gatanu muri 2021 nabwo hari hifashishijwe nyine ikoranabuhanga ariko yari yasabye urukiko burana nyine imbonankubone ndetse akaburana mu ruhame akanaburanira nyine I Kigali yiciye mu cyumba cy'iburanisha nicyo kintu yari yasabye icyo gihe kandi yari yanavuze yuko nyine hari imbogamizi zo kwitabira urubanza I Nyanza kandi nawe afungiye I Kigali yanavuze ko uyu munsi nibwo yabwiye umucamanza kuri telefoni tubyumva umucamanza yamubaje ati se basi bakuzane I Nyanza avuga ko atabayizeye umutekano we nabyo atabyemera ko agomba kuburanira I Kigali kugira ngo umuryango we n'abashaka gukurikirana urubanza rwe bizaborohere ko kugera I Nyanza ntabwo ngo byaborohera niyo ngingo yatangaga ubwo rero idamanje wari utegerejwe nyine kuburana ku ikoranabuhanga yabanje nyine ubwo kubura bakomeza kugerageza biranga ubwo rero byasabye ko urugereko rw'urukiko rukuru ruri I Nyanza ruhamagara idamanje ku murongo wa telefone ibyavuzwe byose nari maze kubisubiramo ubwo rero akaba ategerejwe ku itariki 22 z'ukwezi kwa gatandatu muri uyu mwaka gusa iki umucamanza nubwo yabivuze gutyo ntabwo yigeze avuga ko idamanje hari icyo atangarije abamwunganira cyangwa se hari ikindi abatangarije nyuma y'uko avuze ko agiye koga kuko yagiye koga yavuga ko yambaye pinjama ariko yagiye koga ntiyagarutse ntabwo yongeye kugira andi makuru atangaza idamanje Yvonne rya Mugwiza ni umudamu wamamaye mu gihe gito yagaragaye rwose nk'umugore twavuga ko ari intwari kuko yatinyutse kuvuga ibyo abandi batatinyuka kuvuga ibyo abanyarwanda benshi batinya kuvuga ariko yahagaze ku maguru biravuga ijambo kandi n'uyu munsi baravuga ko iryo jambo akiri hagazeho abanyarwanda benshi ndetse aho bari hose mu mpande z'isi bakaba bategereje bafite amatsiko menshi yo kuzareba uko iburanisha ry'umudamu Yvonne idamanje rya Mugwiza rizagenda kuko barashaka kumva uko azisobanura ku byaha akurikiranyweho dore ko ari n'ibyaha wabonaga ko biteye inkeke cyane icyo guhamagarira abaturage bose ngo bakore imyigaragambyo bajye ku aho bita mu rugwiro ni ukuvuga ngo ni muri presidence ngo bahurire icyo ni icyaha cyari gikomeye cyane abantu bumvaga bakumva giteye ubwoba ari nacyo yavuze muri video ya nyuma bigatuma ahita anatabwa muri yombi ibindi byo yari yabivuze avuga no kubijyanye n'icyorezo cya COVID-19 avuga ko abanyarwanda bafatirwaho imyanzuro idahwitse kandi itunguranye akanavuga ko icyorezo cya COVID-19 leta y'u Rwanda yagifashe ikagikoresha nk'ubucuruzi ikagifata nka business ibyo nabyo yarabivuze ariko icyari gifite imbaraga cyane ni uguhamagarira abanyarwanda kujya gukora imyigaragambyo hariya mu rugwiro amatsiko rero ni menshi
abanyarwanda benshi bategerezanyije amatsiko ariko nta n'icyizere gihari cyane ko ku ziratariki 22 zatanzwe n'urukiko Yvonne Idamange iryamugwiza azemera kwitaba urukiko ariko ntabwo iminsi isigaye ari myinshi ni ugutegereza abanyarwanda benshi bahanze amaso gusa ntabwo abanyamakuru nabo babyishimiye cyane wabonaga ko bari bagiye bakeneye inkuru ariko batashye nta nkuru babonye nabo batashye bijujuta cyane bavuga ko bashobora no kutazagaruka muri urwo rubanza kuko nta cyizere kigaragaza ko Yvonne Idamange iryamugwiza azitaba urukiko kuri uwo munsi nako rero inkuru twayikurikiranye twari tuhababereye nuko twabibonye nk'abari bahari namwe tubibagejejeho nkaba tubashyize mbese mu tubashyize muri ambiance y'ukurubanza rwa rumeze kandi tuzakomeza no kubakurikiranira n'ubundi kuri izo tariki tuzaba tuhababereye reka tukomeze tubashimire mwebwe n'ubundi mwari mudukurikiye kuri channel yacu Murabyo TV turabashimira cyane kuko mudahwema kutugaragariza ko turi kumwe mukomeze mudukore like mudukore share mudukore subscribe ibiganiro byacu bikomeze kugira kuri benshi kandi namwe bijye bibageraho muri abambere turi kumwe rero imana y'amahoro ikomeze kwara namwe mwese murakoze cyane.